nshobora gutera blag nkavuga ngo ejo bundi baje kunyishuza ibishingo ariko se ndishura yahe amafaranga ko ndya kawunga n'umukeri ko nziko bitagira ibishingo ni blag ariko still hari abantu barya kawunga n'umukeri kandi bishyira ibishingo gusetsa cyangwa comedy ubikora nk'umwuga n'ubundi ahora garagara nkusekeje kuburyo yewe ngo nuhe nawe mu nzira abone isura ye agahita seka musi asa cyangwa rutura n'umwe mu bakora umwuga wo gusetsa hano mu Rwanda amaze imyaka irenga 12 asetsa abantu nibyo bimutunze rutura avuga ko hari igihe ashobora kwinjiza amafaranga agera kuri miliyoni 5 mu kwezi kumwe gusa nkata nje comedy rantunze azindi umusore ndibana ibyo mfite byose imitungo mfite yose everything buri kintu cyose mfite nakivanya muri comedy nkora ama events agera ku 9 mu mwaka uvango kandi event nk'ubu ngubu iyo nakoze ku cyumweru wawishije 10,000 ushyiramo igishoro cya miliyoni 2 hakaza abantu nka 400 ufite umu sponsor nubura miliyoni zawe byirukuramo mu gihe wungutse biterwa n'ukwezi uko ariko ya hari amezi aza meza and you can even make 5 millions and above asa kimwe n'abandi bakora comedy ngo gutangira uyu mwuga byaramugoye ese kugaragara nk'umuntu usekeje buri munsi bifatwa bite n'abanyarwanda kabone niyo ubikora yaba bikoramo amafaranga y'umurengera we na mu byo abakobwa navuga yuko we ya ari arababazi kubusekeje igihe cyose kugeza igihe bamenye kuri seri ibintu utakinaga ariko well nago ndahura niyo kamvuga yuko we nago nagiye gutereta umukobwa bavuga ngo ibintu byawe byose bifata nkaho uri gutera blague oya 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 ibyo birabaho so comedy is serious comedy ntago ari ukuvuga ngo tuvuge ibintu bitandukiriye nibyo abantu babamo mu buzima busanzwe so ntago byavuga nk'abantu usibye ko ari abantu badufata nk'abantu batari seri ugahura n'umuntu muzabanga ari kurimbwa byatari kandi wowe ukaba ubizi uko uri umuntu uri seri ariko iyo ni compliment mu buryo bwiza nk'umukomedi iyo wakubwiye ngo urimbwa byatari babivuze ko usekeje biri serious ariko ubibwiye umuraperi bya asa ku giti cye nta bimuca intege yahuye nabyo byari gutuma areka gusetsa abantu cyakora ngo igishobora kumuca intege no gusetsa abantu ariko ntibaseke ibicyanege akenshi abari ibikorwa gukora abantu ntago bagukinege batazi n'icyo uri gukora kuko comedy ntago ari cy'abantu bazi so ntago umuntu yaza kubwire ngo runaka byaramunaniye ko nta runaka uhari byananiye so ahubwo wowe iyo ukoze show igahomba bigukinege iyo uteye blag ukumva ntifashe bigukinege hari abavuga ko umwuga wo gusetsa ugifatwa nk'uw'abasirimu gusa ibitaramo bihuza abasetsa akenshi bibera mu mahoteli akomeye Kigali ni gake cyane abasetsa bashobora gukorera ibitaramo mu bice by'icyaro ariko abakuru uyu mwuga wo gusetsa ku isi hose abenshi bari mu babarirwa mu bafite amafaranga menshi ya yeah, so uyu mwana twariganye yitwa Alice yivugishaga nk'atazi ikinyarwanda Alice yavugaga icyongereza gusa oh my goodness how is everything you know n'abakobwa b'iki gikundi bavuga icyongereza gusa you know what I'm saying things are so good kugeza umunsi Alice yabonye mbeba Alice abonye mbeba ikinyarwanda cye kiraza yaje yirukanka deje umunyarwanda nyawe uburyo atabazi urabimenya ati yokoyo we haiwe haiwe mbonye umushushwe uwo munsi nibwo twamenye ko Alice avuga ikinyarwanda ya thank you very much ya urakoze cyane Tito